rero nkwiyame n'undi munsi jyu menya aho uca aho ncaho ndahazi ugire n'iki aho weretswe wanzanye se nawe aho weretswe iri nawe uri kumva nawe aho weretswe ntuzongere na rimwe kumbaza ibintu byo kubanga kurongora njye simbikunda uzabyicuza uzabura ubikubaza noneho ubure byose rego umenya agaciro k'umuntu arwaye akayinukankange ndagukanze kandi ibintu mba ndi kukubwira ndi seri uzankumbura unambure hari ukuntu kumbura umuntu ukavuga ati ndaca mu Nyakabanda mubone sinzakubure pe ndaca muri filime kwa Nyakso mubone mbabare sinzakubure hari igihe rero oya ako nawe uzambura shaka nkumbura kha ubu ibintu ngo bigende gute wari ibyo bintu koko Vestine baramushatse ndihangana umwana rwose urera umwana wawe umwana mutoya ufite imyaka no uzinya kumurusha nkase nkani Vestine abaragenda avuga ntaribi ubu nyine niko Imana bayipanze buriya n'igeno ry'umuntu yagiye ntaribi ariko ndavuga Dorcas we ntago yantanga ntacyo waba uri kumarira hano ntacyo waba umariye nta n'ikintu twatumariranye ngewe nawe waba uri gutuma ngumirwa kandi abakobwa basaza vuba ndavuga ntaribi reka ntegereze uretse gato ni wowe uri kunsajisha haba haje ibiryo ryase niyo boss koko agutange gushaka umugore Yesu Kristo umwana ungana kuriya mutoya abana bareze bose baragibwa na Dorcas ni vuba bansigaro nicaye hano ngenza nibaraguza wumva nta soni ufite erega ndakubona ni kote wanigirije na Bruce Melody afite umugore wowe uri aho ngaho uri nyuma y'abantu wowe n'ingano yawe n'ukuntu ngana inyuma y'umwana wareze wowe kiri cyasaze n'urutwe rwose ni kote mu bukwe bw'abandi yewe shashe moniyo urarwaye ndwaye iki binyo kuvuga uri kubyumva ndi kubyumva ibi ni ibikira uzwa bari no kuguseka abantu nkwe cya kigabo gikuriye akose ibi ni ibiki Kristo Mana yanyira no ibikorwa bamunyize urarwaye ntago ndi muzima nitse ibintu kuvuga uri kubyumva kuri kuvuga amafuti aya mafuti congratulations to him yakoze ubukwe bwiza ariko nawe n'utwa rwawe nyuma yawe ubu uri kugenda ngo mubukwe ngo bw'umwana ukuruta wumva nasa mfite akurusha ikibundi gituma udashaka wowe nicyakurusha si umuntu nkawe si umwana muturuta andusha umukunzi yo ngiye hano ndi iki kivuge ntago shobotse ngareba nk'ubugambo buvuge baza turi mu rugo urumva utakica umuntu iyo ntabuvuze se ko mba nshobotse iyo ntabuvuze ko mba nshobotse biba byagenze ntago nabana n'isasu gutyo ngewe dore ngewe buriya Aisha ugira abagambo menshi ariko ibyo bintu numva biri sensitive umwana nk'imbanze nk'ibintu muri kumbwira ese nge ngira amagambo menshi kandi ngira amagambo menshi wabuze ugira makeya turekenge turi kuvuga ku bintu bijyanye no gusaza no gutuma abantu batajya ku ishuri abana b'abandi batajya ku ishuri abagabo nimujya musaza uba witeretse hari uvuga ati ngewe igihe cyose ntanashaka niba wumva nyine bidashoboka umbwira unkurira inzira ku murima menye ko nushake ukwite gutyo gashishure ayikuramo nkwereke niwo tumana nishana nibonera na sherisi ego cyangwa ukundira iyo mwashwanye n'icyo gatura gahinda baca ibibazo biba mu buzima bwose pe ubwo rero umwana w'umusirama guteye w'inyuma ninjije gufatiraho ikiruhuko ayi ntunduhukire udakwiyamye mu buzima bwanjye bwose kuva nabaho niwe muntu uri sere nabonye kuva nabaho mu bahungu bose namenyanye nawe urimo niwe muntu uri sere nahuye nawe girega ndi seriye wabonaga rero ndi kuvuga umusiramu uvuze ufite umusiramu uri guteretana ntago ari icyo ntago mvuze ko turi guteretana ntago mvuze ngo umusiramu turi guteretana muri mu biki uwo musiramu uvuze uzi kuko uramuzi niwe muntu kuva twamenyana uri seriye kuruta abantu bose nzi namenye ntuzongere kunesha umutwe ndakwiyamye wowe reka ngubwire ikintu kimwe turi kuvuga ku bintu bijyanye n'ukuntu ubungana wambaye ikote ryiza ariko ngenda ari wawe imbwa ngo ukuntu umagana wirirwa iwanjye gusa ntago twirirwanye ubu ngubu hari undi muntu muri kumwe hari undi muntu ubu ngubu no gutekereza usibye njyewe hari undi usibye njyewe ariko nta kibazo reka uvuga neza abasunu gatonga nta kibazo ubwo bukwe bwa Bosco narakubonye ariko nawe ujye ugenda witekereza utari witekereza wumva isoni zirakwisha ariko rero sinzakubone mu bukwe bwa Mike niba nagutumiye ugenda umusubize invitation kikirarwaye umubwire ngo manu ibaza noneho uko tuzahurira nzaba nambariye umugeni nkubone rwose biteretse aranye nice bazana guseka abantu yo akayiwamba bare mwana mu bukwe bwa Mike hono nonza mpari iki tukireke basi naho nzaba nicaye
nicaye mu bafiye nzahaguruka nze nkurebe pe batubone turi inyuma y'abana bose birirwa hano. Ese uri kumbaza ngo nsobanure cyangwa uri nsinzakore mu bukwe bwa Miki nzaba mpari. Ayi wabaye iki mwana? Na kimwe icyo nabaye urakizi umwaka umwe wa kabiri gatatu kane cyangwa uri intuzi. Ahubwo se waratwerereye? Nzatwerera siguri 31 se cyangwa uzatwerera kwambara? Intwererano no kwambara babibaye niyo ni intwererano barabuze. Akuze kujya kwipima imyenda mu bugi ngaruka nkajya kwambara nk'irinda inyuma ya Miki. Tugeze ku mafaranga atanye kwijaririza. Waramutwerereye? Sinzamutwerera ni itegeko se kakanura ntabwo twerera undi mwana. Ntabwo ari itegeko. Ntawe ntuzarye jewe we sinzakore mu bukwe gusa ku meza bazabona kuri turi gusangira njye nawe twavumbye ubukwe bw'abana turuta imyaka birirwa hano. Tuzubuke dufatana akavido duseka ahubwo tuzaseka isi twote mu bintu byiza twagubya twisekera tubigenze gute? Yewe icyo ngicyo ariko ntabwo ari ikibazo. Nkubwire njyewe nzamuha gift mu bukwe ntabwo natwerera ngo nange na gift ibyo n'amafaranga no gusesa iri shyano shoboko hakaba ariko rero agaci kirakicuru ariko rero oya icyo nzamara ngo kiba agashuka kamwe wari kuzamuha niko gatukakishimwera no koko agabikirikira ntabwo bishoboka byera bara batwerera mani zaba gift hari akenda ka popirine wari ubuzamuye oya niko gatukikira igiki nose cyabura ku mafaranga we ntiwagura gift irenze 100 wimuye niwo uzagura imbuto Yesu urigera buko acha kabireka abanyabugambo we uzabibona. Dukomeze tujya he tuvaye umo ikiko we tuvugisha ukuri kumva nibyo cye neza isaha isatanu sinzi ariko niwo bizanye ibintu abani impamvu atukoye n'amaso ngo bareba yakanda ai nose nayatukuriye hano shaka bamuye nawe kitono mengize ibyago pe ugira ubugambo. Imvura naguye najana imvura iragwa kuba narigiye mu bukwe nakoze ikosa nese nari kwanga kujyayo yo man nari kwanga kujyayo niyo ngano nyuma ya baba we inyuma ya vest ya niyo Bosco rwose Peter seko yaje Peter ari ku ruhande rwe n'abamureba n'ibimureba nandi ku ruhande rw'umuntu wanjye niga Philip Tabura ni grand frère ntabwo narongora atarongora rongewe binabawusu kindi ndire ko Philip Tarongora aranyimvo nzarongora binabawusu ibyo bintu ntabwo bikureba ku cyundi rero ibintu bitakureba Philip Peter ushobora gutegereza turanye na Hebo Peter we nta n'igitekerezo nibe nawe unyuzamo wize utese kuko ushyoma kabuza abandi ajya ambwira ati oho uryorera n'ibyamure mubwire nawe ambwira ko ari wategereje kandi ari ndanduta nyine urumva ni ikibazo ibintu byo kwitana ba mwana. Icyambere ni Bosco agize ubukwe bwiza yego ifite umuntu bikundana neza abona babana congratulations ayi ngiye mukure ubwo ndibuye ryicaya